Amen. Tugiye gusoma. Tubanje gushima Imana yaduhuje tukaba tugeze ahera ha Imana ishimwe. Turashaka kugira ngo dusome amagambo y'Imana tuganire, ubwo Imana iduhereje akanya ko kugera imbere yayo tunavuge no ku ijambo ry'Imana. Turi bwite ngo umuhamagaro w'umuntu ku giti cye. Amen. Umuhamagaro w'umuntu ku giti cye turabisanga muri Samweli ya mbere, ni ibice 3 umurongo wa 6. Uwiteka yongera guhamagara Samweli, arabaduka asanga Eli, aravuga ati nditabye kuko umpamagaye. Aramusubiza ati mwana wanjye singuhamagaye, subira kuryama. Ariko Samweli yari ataramenya Uwiteka kandi atarahishurirwa ijambo rye. Uwiteka ahamagara Samweli ubwa gatatu, arabaduka asanga Eli ati nditabye kuko umpamagaye. Maze Eli amenya ko ari Uwiteka uhamagaye uwo mwana. Niko kumubwira Samweli ati genda usubire kuryama, niyongera kuguhamagara umusubize uti Uwiteka vuga, kuko umugaragu wawe nteze amatwi. Nuko Samweli asubira kuryama aho yari ari. Maze Uwiteka araza ahamagara aho aramuhamagara nk'ubwa mbere ati Samweli, Samweli. Nawe ati umbwire, kuko umugaragu wawe nteze amatwi. Amen. Reka dusome na 11. Nuko Uwiteka abwira Samweli ati dore nzakora ikintu muri Isirayeli uzacyumva wese amatwi azacura injeri. Uwo munsi nzasohoreza Eli ibyo navuze ku nzu ye byose, uhereye mu itangira ryabyo ukageza mu iherezo ryabyo. Amen. Amen. Iri jambo ryo twumvishe muri Samweli ya mbere ibice 3 havuga iby'umuhamagaro, nangwa se iri jambo tugiye kuganira rivuga ngo umuhamagaro w'umuntu ku giti cye. Tubonye ko umuhamagaro umuntu ashobora kubaho, umuntu agahamagarwa mu zina, ntago igituma nangwa se itandukaniro ry'abantu n'amazina yabo aba ari ukugira ngo buri muntu agire adresse uri bumukenere bye kumugora, ye kuba ngombwa ngo amanze amukoreho nangwa arebe isura, ahubwo akamaro k'izina ni ukugira ngo kagutandukanye n'ishusho y'uwo ari we wese. Nuko rero Samweli nawe ubwo yaramaze kuvuka, nk'uko tubizi neza, mama we yamusabye Imana, Imana nawe iramumuhereza. Noneho mama we Ana aravuga ngo uyu mwana nimara kumubona Uwiteka nzamugutura abe mu nzu yawe. Ubwo umwana yaramaze kuzuza imyaka, nuko aramujyana, amujyanira umutambyi w'Imana, amujyanira Eli kugira ngo abane nawe mu nzu y'ubutambyi. Ubwo noneho igihe cyo kugira ngo Imana ikoreshe Eli, ikoreshe Samweli, Eli ngo yaramaze gusaza, ariko nanone ngo itara ry'Imana ntago ryari ryakazimye. Amen. Itara ry'Imana ntago ryari ryakazimye, ariko Eli ntabwo yari agifite ububasha nangwa se imbaraga z'umuhamagaro wa mbere yari yaraziretse, ku buryo ijambo ry'Imana ritubwira ngo Eli nta nubwo no guhishurirwa byari byararangiye, ariko Eli yarasigaranye ikintu cyitwa ubunararibonye mu murimo w'Imana. Amen. Amen. Eli yarasigaranye ubunararibonye, yari umutambyi w'Imana ariko usigaranye ubunararibonye. Bivuze ko uyu munsi ushobora kuba uri umutambyi, Umaze igihe mu by'Imana, ariko umwuka w'Imana ukaba wararangiye bitewe no gukora ibyaha, bitewe no kutava ku ngeso mbi, bitewe no kutazirikana umuhamagaro wawe, bitewe no kutitwararika ku muhamagaro. Wamara kugenda ugakora ibyo wishakiye ukabivanga n'umuhamagaro w'Imana. Nuko Eli byagenze rero, byageze igihe umuhamagaro w'Imana arawuvangavanga, ndetse bene Eli bageze igihe ngo bakajya bakora ibyo bashaka mu nzu y'Imana nangwa se mu butambyi bw'Imana. Abana be bifata nabi kubera ko bari abana b'abatambyi, ngo bajyaga binjira mu by'ubutambyi, ngo bagafata ndetse n'inyama bakajabura inyama, bagacana imiriro uburyo bishakiye, mbese bari barakoze ibintu bidakwiriye. Nuko Ofuni na Finehasi ngo barangije bagendaga bakora ibintu bidakwiriye. Imana irarakara, ibwira Eli, iramwisangirira, iramubwira ngo hari ibyo nzakora ku rugo rwawe. Eli arangije uwo muri iryo jambo ry'Imana akiryumvaho kugira ngo yisubireho, aravuga ngo Mana ibyo uzashaka ari byo uzakora. Bivuze ngo uyu munsi Imana niguhereza imbuzi, ntukemere ko Imana ikora ibyo ushaka. Biramutse ari bibi, ufite uburenganzira bwo kuvuga ngo Mana guturuka uyu munsi manitse amaboko, ahubwo ndemera nkeburwe aho kugira ngo ibibi bisohore ku buzima bwawe. Amen. Nuko arangije Eli arakomeza aba mu nzu y'Imana, ariko Imana yari kwitegurira, Imana yari izi ko ifite uzayihoza nangwa se uzayimara agahinda. Uyu munsi reka ubuzima bwawe mu muhamagaro wawe bube ubumara Imana agahinda. Reka umuhamagaro wawe ube uwo gukosora ibyo abandi basibye, ibyo abandi bazambije mu murimo w'Imana, ibyo abatambyi bazambije mu murimo w'Imana. Uyu munsi reka ufate umwanzuro wo kugira ngo noneho usibure ariya mayira abatambyi bamaze gusiba. Yego. Nuko Eli arangije ngo Imana iragenderera, kubera ko Eli ngo yarasigaranye ubunararibonye, ariko ikinejeje ngo itara ry'Imana ntago ryari ryakazimye. Ni ukuvuga ngo Eli itara ry'Imana ntago ryari ryakazimye, bivuze ngo itara ry'Imana riracyari ku buzima bwawe. Uri umutambyi w'Imana, uri umupasiteri, umubwirizabutumwa, uri umuririmbyi, itara ry'Imana ntiryari ryazima ku buzima bwawe. Ariko noneho manza wigenzure, ese ku itara ry'Imana ritari ryazima umuhamagaro wawe umeze gute? Umuhamagaro w'umuntu ku giti cye, umuhamagaro wawe ku giti cyawe umeze gute? Amen. Amen. Nuko ngo birangije Imana nk'uko yari yarakomeje kwihanganira Eli, Imana yakomeje kwihanganira Eli mu murimo. Uyu munsi Imana irakihanganye, Imana ikomeje kukwihanganira mu murimo. Hari ibyo Imana ikubuza ugakomeza ukaba umutambyi, ukaba umubwirizabutumwa, nyamara Imana yakubwira ngo reka iki, ukanga iby'Imana ukabivanga n'ibyawe, ukabivanga na bizinesi zigamije kuzana icyaha mu murimo. Nuko Imana irangije, kubera ko Imana itiburira, reka nkubwire mukozi w'Imana, iyi saha nangwa se muri iki gihe ushobora kuba uri umutambyi w'Imana, kuko ijambo ry'Imana ritubwira ngo twahindutse kuba abami n'abatambyi. Uyu munsi uri umwami, urategeka bikemera. Uyu munsi uracyafite ububasha, uyu munsi uracyahagaze muri rya jambo rivuga ngo ntitwahawe umwuka w'ubwoba, ngo ahubwo twahawe ubutwari bwo gutegeka. Birashoboka ko uyu munsi uri gutegeka, birashoboka ko uyu munsi uri umutambyi mu nzu y'Imana, birashoboka ko uyu munsi uri kuvuga ngo ndi umuhanuzi mukuru, birashoboka ko uyu munsi uri kuvuga ngo ndi umuhanuzi uhanurira amahanga, birashoboka ko uyu munsi nawe wumva ko uri umuhanuzi uhanurira amahanga, birashoboka nawe ko wahamagawe mu zina nk'uko umukozi w'Imana Yeremiya yahamagawe mu zina. Umukozi w'Imana Yeremiya, Imana iramubwira ngo Yeremiya we, Imana imuhamagara mu zina. Ni nako umuhamagaro w'umukozi w'Imana Samweli wabaye, Imana yamuhamagaye mu zina, iramuhamagara Samweli kubera ko atarazi ijwi ry'Imana. Haleluya. Ntabwo Samweli yari azi ijwi ry'Imana ku buzima bwe, bwari ubwa mbere, kubera ngo ko itara ry'Imana ritari ryakazimye. Ni ukuvuga ngo itara ry'Imana ntiryari ryazima ku buzima bwawe. Nubwo niba itara ry'Imana ritari ryazima, wari ukwiye ubu ngubu rero guhindukira ukavuga ngo ubwo itara ry'Imana ritari ryazima, ubwo hari ibyo ndi gukora bikemera mu murimo, ubwo ndi gusenga bigakunda, ubwo ndi hanura bikemera, ni ikigaragaza ko itara ry'Imana ntabwo ryari ryazima ku muhamagaro wawe. Ariko manza urebe ko itara ry'Imana ritari ryazima, Imana iracyaguhendahenda mu murimo kugira ngo urebe aho bitagenda neza, urebe ese uracyumvira Imana. Eli ntabwo yaracyumvira Imana, ngo yari yararetse kumvira Imana, ahubwo yarasigaranye iby'ubutambyi. Birashoboka ko uyu munsi usigaranye iby'ubuhanuzi, birashoboka ko usigaranye iby'ubwirizabutumwa, birashoboka ko usigaranye iby'uburirimbyi, nyamara umuhamagaro wawe waramaze kuwugira nabi. Ariko itara ntiryari ryazima, igitereko ntabwo cyari cyakurwa hacyo ku buzima bwawe. Ubwo igitereko kitari cyakurwa hacyo, ubwo igitereko kitari cyakurwa, ubwo iby'Imana, ubwo Imana igiye kuzana ibihano by'abatarayumviye kandi ari abatambyi b'Imana, ubwo ibihano bigiye kuza by'abantu bari kuvanga umurimo w'Imana bakawuvanga n'ibintu bidashyitse, ubwo igihano kitari cyaza, ubwo itara rikiri ku gitereko cyaryo, ubwo itara ry'Imana ritari ryazima mu murimo uri gukora, reka uhindukire ibyo ukora bidakwiriye, nawe ubwawe urabizi mu murimo, ubyihorere, ureke kuvanga. Nuko ubutambyi bwawe nangwa umurimo w'ubutambyi Imana yaguhaye, reka uwubahe, reka kuwuvanga, ukure ibishimwa mu bigawa, kugira ngo wongere ube akanwa k'Uwiteka. Igihe cyose utari washobora gukura ibishimwa mu bigawa, ibyageze ku mutambyi Eli nawe bizakugeraho. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyageze ku batambyi bizagera no ku bahanuzi. Ntabwo ibyageze kuri Eli bizareka kukugeraho uri umutambyi. Igihe cyose udashaka kwitandukanya, haleluya, igihe cyose udashaka gutandukanya ibibi ngo ubikure mu murimo, ibibi ngo ubikure mu butambyi, ibibi ngo ubikure mu buhanuzi, ibibi ngo ubikure mu buririmbyi, reka nkubwire ngo nawe ku muhamagaro wawe igenzure utazaba nk'umutambyi Eli. Nuko Imana imaze kurambirwa, Imana imaze kurambirwa ubutambyi bwawe buvanze, Imana imaze kurambirwa ubuhanuzi bwawe buvanze, Imana imaze kurambirwa uburirimbyi buvanze n'ubusambanyi, Imana irarambiwe ubuhanuzi buvanze n'ibinyoma, Imana irambiwe ubuhanuzi buhanura ibyiza ngo ubone ibyiza, Imana irambiwe ubuhanuzi budavuga icyaha mu zina, Imana irambiwe ubuhanuzi bwamaze guta intego, ubuhanuzi butaye intego muri iki gihe. Nyamara intego y'umuhanuzi ni iyo gukebura abantu no kubakura mu byaha. Ntabwo intego y'ubuhanuzi ari iyo guhanura iby'ubutunzi bw'isi n'ubukire bwo mu isi. Ibyo ngibyo Imana izabiguha nukiranuka. Ariko reka nkubwire ngo iri jambo ry'uyu munsi ni iry'abahamagawe, ntabwo ari iry'abantu batari bahamagarwa. Amen. Amina. Iri jambo ry'Imana ni iry'abantu bamaze guhamagarwa. Nyamara ndakubwira ngo ihangane, kuko itara ry'Imana ntiryari ryazima. Nuko ngo Imana ihamagara Samweli, kuko Imana yari ishaka umuhanuzi uri buze akayimara agahinda nangwa se akayimara umubabaro, iramuhamagara. Nuko Eli nuko araza, Samweli araza abwira Eli ubwa mbere, ubwa kabiri, ubwa gatatu. Eli kuko yari asigaranye ubunararibonye, kubera ko itara ry'Imana ritari ryakazimye, Eli amenya neza ko ari Imana igiye kuvugana na Samweli. Amen. Amen. Abahanuzi muri iki gihe, ababwirizabutumwa basigaranye ubunararibonye. Iyo Imana ivuze bamenya ko ari ivuze, kandi iyo habonetse uruvange barabimenya, ndetse n'umuhanuzi wavangiye ubwo arabimenya. N'ibyo murimo mwese abakozi b'Imana murabizi, muzi ko mwamaze gutinzira. Uwamaze gutinzira wese guturuka uyu munsi, reka asubire, yongere yisubireho, kuko itara ritari ryazima. Nuko nimwihane abamaze gutambikira mwese, mutazaba nka Eli. Nuko Eli abwira umukozi w'Imana, aramubwira ngo genda witabe Numara kwitaba ubwira Imana gutya. Haleluya. Kubera ko yari azi ijwi ry'Imana, niyo mpamvu yamubwiye ngo nagende yitabe, kubera ko Imana ntabwo ngo yari ikivugana na Eli. Yego. Hari igihe kizagera Imana ntuzongere kumva ijwi ryayo, igihe cyose uzakomeza kuvanga iby'Imana ukabizanamo ibindi. Kubera ko uri gukomeza kuvanga iby'Imana ukabizanamo ibindi, ijwi ry'Imana rigiye guceceka ku buzima bwawe. Ariko Imana iravuze ngo ya nuko ngo ugeze igihe ihamagara irongera ihamagara Samweli kugira ngo agende ayimare ibikomere. Abantu abakozi b'Imana bari kuzana, bari gukomeretsa Imana, bari kugenda bakavuga ibyo Imana itavuze, bari kugenda bakavuga ibyo Imana itabatumye. Intego y'umuhanuzi niyo kugarura abantu kuri Kristo, niyo kurekesha abantu ibyaha, ntabwo ari iyo kubashora mu bijyanye n'ubutunzi bwo mu isi. Ahubwo twebwe turi ubukire bwa Kristo, turi iminyago ya Kristo. Bakozi b'Imana, reka dukore nibura natwe tugarurire icyubahiro Uwiteka, icyubahiro Eli yarangije, icyubahiro Eli yasibanze. Reka uyu munsi ukigarure. Imana reka ikugirire icyizere, reka Imana ikugirire icyizere nk'uko yakikugiriye ikaguhereza umurimo, ikaguhamagara uyu munsi. Garurira Imana, Imana iri kugutera icyizere. Garurira Imana icyizere ugaruke mu murimo. Nuko birangije umukozi w'Imana Samweli ngo aritaba, nyamara kuko yari yarasigaranye ubunararibonye ngo aramwinginga nk'ejo mu gitondo, aramubwira ngo ndakwinginze mbwira ibyo Imana yakubwiye, mbwira ibyo Imana yakubwiye. Yari afite ubunararibonye, yari azi ko byanze bikunze Imana itahamagara umuntu ngo ibure kumuhereza ubutumwa, nk'uko nawe Imana yari yaramuhamagaye imuha ubutumwa, nyamara ijwi ry'Imana ryari ryaraheze. Amen. Uyu munsi kankubwire mwene data, reka nawe ukorere Imana, ukorere Imana, uhaguruke ukore nka Samweli. Samweli yahagurutse ari umwana muto, ariko akora icyo Imana yamutumye. Arangije Imana iramubwira ngo Samweli genda ubwire Eli ngo kubera ko yanze kunyumvira, ngo kubera ko yanze kunyumvira, ngo ngiye gukora ikintu ngo Abisirayeli bose, amatwi y'Abisirayeli, amatwi yose azacumva azacura injereri. Haleluya. Amina. Nuko arangije aramwihanangiriza. Nuko Eli abwira Samweli, aramubwira ngo ndakwinginze, ndakwinginze mbwira ibyo Imana yavuganye nawe. Samweli amanza kubitinya kubivuga. Umva mukozi w'Imana icyo Imana izakubwira. Nubwo yaba pasiteri ntukamutinye, nubwo yaba umuhanuzi ukomeye ntukamutinye, nubwo yaba umutambyi ntukamutinye, kubera ko niba yaravuye mu muhamagaro ntabwo nawe Imana ikimwishimiye. Uwo Imana itishimiye ntukabure kumubwira icyo Imana yagutumye. Nuko arabimubwira. Namwe murebe niwe wamureraga, yabaga mu nzu ye, niwe wari unamubwiye uburyo ari bwifate imbere y'Imana, ariko arangije nuko amubwira ibyo Imana yamubwiyeho byose. Iherezo ry'umukozi w'Imana Eli ryabaye ribi, ubwo isanduku y'Imana yafashwe iragenda ijya mu bunyage, barayifata bayijyana mu bunyage. Iyo byageze nuko ngo Abisirayeli baragenda bajya kugarura isanduku y'Imana. Ubwo icyo gihe baragenda, umugore Eli ngo yarashaje yicaye ku ntebe, nuko baragenda bararwana. Ofuni na Feneyasi babandi bazambije umurimo w'Imana, abo ngabo nibo bapfuye ba mbere ubwo bari bagiye kugarura isanduku y'isezerano. Ofuni na Feneyasi barapfa. Nuko ngo umuvuzi w'amacumu yaragarutse aza kubwira Eli, aje aramubwira ngo burya rero, araza aramubwira ngo abana bawe Ofuni na Feneyasi bapfuye, ndetse n'isanduku y'isezerano yamaze gufatwa, yamaze kunyagwa. Nuko ngo Eli agira iherezo ribi, arahanuka ku ntebe ngo agwa akuba izosi, Eli arapfa. Nuko birangije ngo Eli Iherezo ribi rya Eli bivuze, mukozi w'Imana, ngo niba utari gukora ibyiza, iherezo ryawe mu murimo rizaba ribi, iherezo rizaba ribi, kuko icyo Imana yagushyizemo ni icy'agaciro. Imana yaguhereje umurimo, Imana yabibye muri wowe imbuto, ishaka ko uyibyaza umusaruro ndetse ukayibiba no muri benshi. Imana yakugiriye icyizere iguha umurimo, ariko uyu munsi umurimo uri kuwuzambya. Umuhamagaro w'umuntu ku giti cye niryo jambo turi kuganira. Bivuze ngo nunanirwa Samweli azavuka, nunanirwa Samweli azakora. Kankubwira ngo umurimo w'Imana ntuzigera ubura abawukora. Rekera aho ngaho kuzambya umurimo w'Imana, kuko ni ukuri umurimo w'Imana ntabwo uziburira. Haleluya. Nuko birangije umukozi w'Imana Samweli ngo yatangiye gukora umurimo. Ijambo ry'Imana riratubwira ko byakomeje. Nuko umugore umukazana wa Eli nawe ngo yarikunda, umukazana we yarikunda, ngo acyumva yuko isanduku y'Imana yanyazwe, ngo agira umubabaro, ababyeyi baramuzunguruka, ngo arabyara, abyara umwana w'umuhungu amwita Ikabodi. Uwo mwana amwita Ikabodi, ngo risobanuye ngo icyubahiro cy'Uwiteka cyamaze gukurwa mu Isirayeli. Ese icyubahiro cy'Uwiteka kiracyari kuri wowe? Nangwa icyubahiro cy'Uwiteka cyaranyazwe? Ese isanduku y'isezerano muri wowe iracyarimo, nangwa yamaze kunyagwa? Nangwa se isanduku y'Imana yamaze gukurwa mu gihugu, yamaze gukwirwa mu murimo ukora? Nuko umubyeyi ngo arangije abyara umwana amwita Ikabodi, aravuga ngo icyubahiro cy'Uwiteka gishize mu Isirayeli. Reka nkubwire mwene data, umuhamagaro w'umuntu ku giti cye bivuze yuko Imana nijya guhamagara ntago imanza kugisha inama. Imana ijya gutuma Eliya, Imana ijya gutuma umukozi wayo ntago yamanjije kugisha inama. Nuko Imana ihamagara Samweli, ntago yamanjije kugisha inama Eli, ngo ibwire Eli ngo rero ubwo uri umutambyi umaze igihe, reka nkubwire ko ngiye gukoresha Samweli. Ntago bishoboka. Kankubwire pasere, kankubwire mushumba mukuru, kankubwire bishop, kankubwire abiyita abahanuzi bakuru, reka mbabwize ukuri yuko umuhamagaro w'umuntu, iyo Imana ijya guhamagara umuntu ntago ugisha inama. Reka muce bugufi, uko Imana yaguhamagara niko yahamagara undi, yarangiza akakuzanira ubutumwa. Kandi nijya guhamagara nta muntu n'umwe izamanza kugisha inama. Uko itamanje kugisha inama Eli ngo imubwire yuko igiye gukoresha umukozi w'Imana Samweli, niko itazamanza kugisha inama uwo ari we wese. Ijambo twari turukumva ni ijambo rivuga ngo umuhamagaro w'umuntu ku giti cye. Nuko rero bene data, buri muntu najye yubaha umuhamagaro wa mugenzi we. Ntugasuzugure umuntu mu muhamagaro, kuko igihe cyose Imana yamuhamagaye ikamukura mu isi, ikamukura mu magana menshi y'abanyabyaha, ikamuzana ikamugira igikoresho, ntago yamanje kukugisha inama. Icyo afite buri muntu najye yubaha icya mugenzi we. Nk'uko intumwa zahawe Umwuka Wera, buri muntu yabonaga igishashi cy'umuriro kiri kwaka ku ruhanga rwa mugenzi we, nta wibonyeho umuriro. Haleluya, amina. Nta muntu n'umwe wigeze wibonaho umuriro. Igihe cyose uzibanamo imbaraga, ukibanamo imbaraga zirenze iz'abandi, uzamenye ko wasatiriye kugwa. Ngo uwibwira ko ahagaze yirinda atagwa, uzamenye ko uri gusatira kugwa. Mwene data, ni wikubita ku gatuza ukavuga ngo uri umuhanuzi mukuru, ukavuga ngo uri umubwirizabutumwa mukuru, ni wowe bishop mukuru, ni wowe Imana yatumye, cecekera aho ngaho, gabanya amagambo, kubera iyi Imana ijya guhamagara ntabwo igisha inama, abiri guhamagara ntabwo izakugisha inama. Uzasigara umeze nka Eli, nutitwararika uzaba nka Eli, iherezo ryawe rizaba ribi, isanduku y'Imana izanyagwa, usigarana ubusa. Reka tuganire nk'uko tubyumvishe, reka iyi saha twisubireho. Mwene data, isubireho mu muhamagaro wawe. Reba, ese uyu munsi wabaye Eli uri kuvogera? Ese umurimo w'ubutambyi uri kuwukora nk'uko bikwiye? Nangwa wamaze kwinjizamo ingegera mu murimo wawe, wamaze kuwinjizamo ingegera, umurimo wawe wamaze kuwinjizamo abajura, umurimo w'Imana wamaze kumwinjizamo. Wamaze kuwinjizamo bidakwiye. Mwibuke neza ubwo Imana yatumaga Abisirayeli ngo bajye kurwana, irababwira ngo ntimugire icyo mukurayo. Nuko ngo birangije, nuko umwami umwe aragenda, ngo aragenda ahisha Agagi, aragenda ahisha ibindi. Uyu munsi hari ibyo Imana idashaka kuhisha ku buzima bwawe. Uyu munsi Imana hari ibyo idashaka kuhisha. Eli hari ibyo yahishaga, nuko abana be ngo ntabacyahe, bagakora ibibi ntabacyahe. Uyu munsi reka ijambo ry'Imana uryakire. Uyu munsi Imana iri kugucyaha, ibyo igucyashye tandukana nabyo kugira ngo uzabashe kugira iherezo ryiza. Kubwo igitereko kikiri ku ntuza, ubwo igitereko cy'Imana kitari cyazima ku buzima bwawe, ubwo umurimo w'Imana utari wazima, ngo icyo gihe itara ry'Imana ntabwo ryari ryakazimye. Uyu saha itara ry'Imana ntiryari ryazima, uracyakora umurimo, ariko manza urebe ibintu byose bidakwiriye, ibyo wamaze kuvanga mu murimo bikuremo, nuko urangize wongere uhinduke akanwa k'Imana. Turasenga kubw'ijambo ry'Imana, abamaze kumva n'abari bwumvira ijambo ry'Imana, Imana ibagirire neza, Imana ibahe umugisha. Umugambi w'ijambo ry'Imana ni ukugira ngo tubashe kongera kwisubiraho no kugira ngo dusubire ku murongo. Abamaze gutatira igihango cy'Imana baratangiye bavuga ngo Mana nzagukorera, bavuga ngo tujye gutandukana n'ikibi. Iyi saha bakaba baramaze kukinjiza mu murimo. Intego y'ubutumwa bwiza y'uyu munsi niyo kuvuga ngo umuhamagaro w'umuntu ku giti cye ni ukugira ngo dutandukanye ikibi n'icyiza, twongere duhinduke akanwa k'Imana. Turasenga kubw'ijambo ry'Imana. Mwene data reka risengere turi kumwe. Amen. Imana yacu, Imana igira neza, dushimiye ubuntu n'imbabazi zawe byiza. Haleluya. Yesu, dushimiye urukundo rwawe rwiza. Habwa icyubahiro Mwami w'abami. Haleluya. Avuye imbere yawe, ijambo ryawe burembe siwongerera wemeye cyane ijambo ryawe rero ryawe dukomere mwana, yemeye ijambo ryawe burembe gukomera, ijambo ryawe ni itara ryawe ritari ryazima ryawe ni ryiza, utubere kuduhereza burembe siwongera kumenya gasubira ku muhamagaro, ko tugomba abahanuzi basubira ku muhamagaro, buri muntu abaririmbyi basubira ku muhamagaro, batandukanye ibibi n'ibigawa, batandukanye tugiye kumenya ikibi n'icyiza, tugiye kumenya uko twahamagawe, tugiye kumenya uko icyo twahamagariwe, utubashishe murengezi mwiza, utwambike imbaraga, uturinde kuzagira iherezo ribi nk'irya Eli. Twese ko Eli yitwaye nabi, amaze kwitwara nabi, agira iherezo ribi murengezi mwiza, wasigara ubunararibonye, yasigaranye ntacyo bwamumariye, ntacyo bwamumariye, ntacyo bwamumariye, yamenya kwitwara bwazima, ariko duhaye ihumure, twitwaye ku buzima bwacu, none kubitara itari cyazima ku buzima bwacu, tugarura ducahe, twemeye kuzaho mu izina rya Haleluya. Haleluya. Duciye bugufi imbere yawe, dusizwe n'ijambo ryawe, tubuze icyo twavuga, ariko turakwinginze kugira ngo utubabarire, kugira ngo utugarure, buri wese umuhe kumenya umuhamagaro we, buri wese umuhe kumenya gukora umuhamagaro nk'uko yahamagawe. Uzaturinda kunyagwa, uzaturinda iherezo ribi nk'irya Eli, uzatugirire neza, murengezi mwiza nyemerera cyane, twe kunyagwa murengezi mwiza, reka isanduku ikomeze ibi yacu, reka isanduku ikume muri twebwe, isanduku ye kwimurwa, reka isanduku y'Imana kuri twebwe. Kristo twakwinginze cyane, reka we kudukuraho isanduku, reka twe kunyagwa, kwambika imbaraga ahubwo, uduhe kurinda isanduku yacu, uduhe kumenya ubwenge, uduhe kwisigasira mu izina rya Yesu Kristo, tumenye icyo dukwiye gukora, icyo twahamagawe nawe, icyo twahamagariwe kurimenya, murengezi mwiza nyiringabo Imana, urakoze kuko uri Imana igira neza, umushakazi wawe nawe reka umwambike imbaraga, reka umushigikire, iki gikorwa kirakomeye, iki ni icy'urukundo, hari aho adukuye, hari aho atujyanye, hari icyo tumenyesheje, atumenyeshe ko twamenya umuhamagaro wacu, atubwiye ko twarinda isanduku yacu, reka ukomeze umwambike imbaraga, reka ukomeze umushyigikire, reka umwagurire nk'uko azagurira Besi, mu izina rya Yesu Kristo. Kandi n'abumvira ijambo rye nabo ubahe kurikurikira no kurikurikiza, ubahe guhinduka, abataye isanduku bayibohoze, abataye umuhamagaro wawe ugarukeho, mu izina rya Yesu Kristo. Ibyo duha kumumenya mwiyengezi mwiza, tumukurikirana ibyo avuze, kandi bijya aho bidukura, bijya n'aho bidushyira, kugira ngo izina ry'Imana rikomeze rihabwe icyubahiro. Urakoze Kristo wera, ni kubw'imbaraga zawe n'urukundo rwawe. Amen. Imana ishimwe.